Ya, aracyari Mr Obed, bazaniye akandi gafilime keza cyane. Re Empire Families Presents Zanzibar, nibo bakomeje kutugezaho udufilime. Surprise Attack, aka ni aka kabiri. Dutangiriye hakuno ku giturage runaka gituje kandi kiri aho, urabona ko ari igiturage wagira ngo ni amahoro gusa. Umusore arimo asohoka, afata injamba ye n'isuka, agiye mu kazi. Kurikira unirebera ashitse aharikanga n'ubwenge. Ni surprise attack bitunguranye, hari abo yabonye, aba kubabona bisa nkaho yikanzemo, ko bigaragara si abantu beza. Umusore yakomeje kugira ubwoba, asubira ikinyuma nyuma, bigaragare ko abifitiye ubwoba, arabitegereza n'abamwitegereza. Umusore kugera ahangaha, inyuma ye bigaragare ko hari undi. Aba bantu bamwatatse se ni bande? Barifuza iki? Barashaka iki? Haya, kurikira unirebera agafilime kacu nuko gakomeje. Umusore akireba inyuma abona undi, arikanga, abona ko amazi atari yayandi. Mu kwikanga, uyu yakomeza gucirana amasiri n'uriya, bararebana. Basore bifata atyo, mu kwifata atyo, uyu aramureba: "Boss, ndakubona. Uri kurambona?" Ati: "Nibwo ndakubona." Yabonye bitazoroha, arababaza ati: "Muri bande? Mwe muri bande? Ni iki mushaka?" Umusore abanze kumusubiza, uyu nawe bigaragare ko ari we ukuriye uriya. Bigaragare ko ari we ukuriye uriya, aramureba, amwicara ishiri, we atakasha. Umusore nawe ku ruhande abonye bitazoroha, ajugunya injambiya ye, umurwano uratangira. Fasha wowe, urakubita nde? Fasha wowe. We batangiye kumutangiraho. Umusore ari kocinga, abona ko ibintu biri sérieux. Mu kumutangiraho, uyu nawe arataka mu rwano, fight. Urabona Abashinwa bari benshi, abasore basigaye baragiye, karagaterura, jugunya hasi. Wowe fata umugeri, arahusha, fata kike, nawe kira umugeri, aramuhamya. Abagabo ntawuhamya undi, bose ni indwanyi. Umusore azataka: "We fasha, fasha nawe fasha we." Akira, fasha akantu, aramupapa, amuzenguruka, amuzenguruka akageri, punch. Umusore ni indwanyi, agiye kumukuramo, uyu araza: "Urakura iki? Fasha, fasha wowe, fasha wowe." Urakuramo wowe, ukura mwene wacu. Ye, uyu nawe uri ku ruhande akomeza kwitegereza, ariko baramukomye, baramukomye. Uyu arataka ubwo ni gonyi gonyi, fight, fasha, fasha umugeri, akira nawe, fasha wowe, fasha nka kankura ngo baka we ngumi. Umusore arenze Jet Li koko. Fight, urava mu filime nyafurika zarabuze, yizi we nazizanye, njye uzibagezaho gatanu ku kandi, tanu ku gatanu. Umusore bakomeza kumwataka, urabona baratakana kama Abashinwa. We fata, we fasha mugeri, fasha wowe, akira nawe punch. Wowe uraza unyataka wowe, nize ngo nta tuntu nagutamo, amutamo akantu k'ingumi. Umusore nawe ubona ntibyoroshye, azana technique tai chi, fight, fight, mugeri wowe, fasha nawe, fasha umugeri, ureke kuguma udukasikasi, uruzenguruka wowe, uruzenguruka. Barafatana, fight, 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 wowe akira, fasha umugeri wowe. Umusore agatereka hano hasi, kugashyira hasi. Jama, umusore ko atoroshye. Aka gasore turagakizwa n'iki? Bararebana, hanze nsubireyo, kanongera karahaguruka. Mu guhaguruka, uyu nawe azana tai chi, ariko nshinga wowe, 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 basaranganye wowe. Byo mwishyizemo mbasaranganye, karikocinga nako, bigaragare ko technique kazanye igipandara, iyi technique ni igitambara. Karataka njonogo we, fashe njonogo, karahusha, karamusharatura. We tangiye kunsharatura kunda, utangiye kumpa, nanjye nze nguhe. Fata umugeri n'ingumi, fata wowe, kick, fight. Musore adeturuna koko, deturune iriya niko bayita. Abonye ko abonesheje, uwo ujya guhaguruka, uhaguruka ujya he? Fasha akageri, akuramo agapfukamunwa. Mu kumureba bisa nkaho amuzi, n'uyu nguyu aramwitegereza, aramwitegereza, baba barahagurutse bose badukuramo. Bigaragare ko baziranye, bari bamwatatse bitunguranye, ariko ku bw'impuhwe z'Imana basanze umusore akibarenzeho. Aratangira aratangara. Umusore rero ariko arabakomye, abahaye utuntu tw'imigeri n'amangumi, akomeza gutangara. Abantu akubise bisa nkaho yari abazi, bari bamwatatse bitunguranye. Agafilime rero kitwaga Surprise Attack. Abadukurikiye, ciao ciao. Yari Action Movies Nyafurika. Wowe ukomeje gukurikira channel yacu, kora subscribe, ukore share na comments, maze ujye ubona.